Ngutu. Ngo we. Tubiri akanje nakabo. Nanjye nabuze ukuntu urumva uramu amukubita muri bombo. Babanze kumva n'aka kaguru. Vana wa mugabo. Ujya hirya ariko hose hacize. Ajya hirya ariko si iki? Ujya hirya. Ujya hirya. Ujya hirya nkomeze niryamye. Ahantu kare ni muze. Cyangwa se wowe ubyuke ujya gukura ibijumba mu kabande, ndabyuka nuko bihishije. Ahantu kare ni muze. Mu rugo. Ubusa byukure wanga ni mu rugo. Wari mu rugo. Ngaho rero. Mwana umuntu ari kurota hari ndagatora. Wandaje. Ahubwo se wahantu wandaje ni hehe? Ndakubaza wandaje. Ngaho rero. Wandaje. Ahubwo se ahangaha niho tungu niho tuba. Nibwira ahantu wandaje. Mwana iranzoga wari wasizemo iki? Iranzoga. Ahubwo umuntu ari gwa yashizemo iki? Ngaho rero. Ndakubaza inzoga wagiye kuzana wasizemo iki? Ahubwo uramuntu agwaye inzoga yashizemo iki? Yashizemo iki? Urahanga rukandaza mu gishanga jewe ukandaza mu gihuru mu kibara. Asubuni twari? Twari? Ndakubaza nyine ubundi twari? Ari ibibazo bikomeye cyane. Ngombwira rero kuntu wangejeje hano ngatukarara hanze. Mugongo uri kunjye. Yewe data. Turaye hanze gute kandi ngiye mfite inzu yanjye. Ahubwo se w'inzu wayishize kujya umuntu arahanga. Ndakubaza nyine. Kumiyenze. Nyine ndakubaza. Kandi se udushwanira ubusa koko. Ako ni wowe biteye. Ejo nzoga bagiye kuzana bari basize. Ako ni musa tubyishuku ira nzoga nyuma se wayizanye. Nusi yanyuma nicyo kibazo cyangwa ikibazo ni iya mbere. Oya ta, iya nyuma niyo yatugize hanga niyo yatukize hanga. Hagira ari mingari zindare neza neza. Muze ku izina ry'Imana. Ira nzoga. Bari basize mingari zindare. Oya niwe warashyize mingari zindare. Iki kintu ra. Nese ninde agiye kuyizana? Ni wowe. Njese gute? Ni njese aho nazanye ya mbere. Oya nazanye ya nyuma. Waracyasinze. Reka ngwereke nje nazanye icupa rya mbere. Urumva? Uzana irya kabiri. Tene rya gatatu. Irya kane niwe warizanye. Ubwo none ushaka kuvuga ko icupa rimwe nazanye byo rindaje hano ngamo. Hanze muri iki kiburu. Reba imiyenzi. Ubwo se banje ninde baharaye? Ahubwo ndibaza. None baba batwibye. Ko nagushingura? Unshingura se gute? Ko nagushingura? Akumuze wabaye cyo mubyukuri. Nagushingura ndagatora mama. Gute se? Ndanze ndamutse nsanga ngasanga ari kintu cyanje batwaye. Nagushingura. Akuse ntago twararanye ahangaha. Urarana hano ngaha se uwangambani ukazana iranzoga iri kwica abandi kabaraza mu gihuru. Akiranzoga akanywa ikintu kimwe. Inzoga yica abantu ntabwo ari wowe wayiguze. Inzoga nazanye ziratandukanye. Nakubwiye ngo duhindure akabari. Ntabwo ko nakubwiye. Kara kabari niko kabaga. Uhita uvuga ngo kara kabari ni mpuzamahanga. None dore harimo ikidamu wari wakunze. Kira kijyamu mwa. Kira kijyamu. Sibyo navuze. Ahubwo tugere turebe ko twaje gutorora rwa rutoki kwanje dusubire. Tujye kugira iki? Tuje gutarura bya bitoki dusubire. Gusura turebe wataruye noneho. Twabitaruye se? Twabitaruye nyine. Gushaka kumwira ko amafaranga baduhaye ariyo twanywereye. Nese wanga kuri uzi kurimo kuyakura he? Nge se mfite akazi ngo ndakora ndakugurira. Naya ndi wambikije twankwereye. Oya. Oya. Jojo bisubizo. Gutese kandi ari amafaranga nagubikije nta n'impamvu yo kuyakuraho. Kandi wavuze ngo nitunywe. Ngo amafaranga nta kibazo kiri. Bivuga. Twavuze we. Kwerera. Indi bivuga. Mbona ikindi uramugura amuhaye amafaranga 5000. So yamuhaye. Ndabyibutse. Namuhaye yambwiye ngo cyaje kingura mu bitama rero. Gusa bitanu. Cyangoze mu bitama numva neza neza ngiye igorora. Uriya mukobwa nanjye Keza muha bitanu. Byawe se? Swavuze ngo nanjye amuhe se? Swavuze. Bo, maze kuyamuha. Urumva Kanyandekwe nawe umuheza amafaranga 3000. Ndagatora mama Kanyandekwe naramwaka. Inde? Kanyandekwe. Ngo mwaranywanye ngo muraziranye we nawe. Reka da irangurube. Ngo muraziranye. Burakira kukireba. Ngo mwarabanye za Butare. Uriya kura. Ngo muramanuka mujya ku Gisenyi, ku Gikongoro, ngo twavugaga. Urumva? Bo. Muramuvuye Gisenyi. Muramanuka muragenda mujyaye muri Kabeza, muri za Gatsibo. Kiriya kigubiri. Niko yavugaga. Urumva? Arangije kiriya kigubiri njyewe ntabwo n'amafaranga mva rero ngubwiye wa mwana. Akajya ambwira ngo urumva akambwira ngo mwarabanye. None ibyo ntibikutangiye kujya wica. Ukubizi mu by'ukuri ukubizi ahangaha twabura kuko ibintu twakura do urabibona aha twabura ibintu twakura kubishije ukuri. None rero twumvikane. Mberezaga amafaranga naguhaye ejo. Akoze ndakwanya kure he? Kuko ndakunda bambwira ngo amafaranga rwose twakuye mwabura bwagwa twagiye kuyanywera. Wayanywereye yose. Urarangije nyuma yaho nkwe n'izipfunike so nkwebye. Inde byeri. Ndagahamba mu. Wanyweye eshatu. Urumva? Eshatu. Ahubwo barimo kuvuga bawihwisamo. Sinzi umuntu umva cyakora byumvisha amahushukwa. Urumva? Ngo cyakirara ngo nubanga ngarita musoni. Ngo ajye kubisigera nyine ngo gitifu ngo ibintu yabigiyemo ngo cyarafunguwe. Reka da. Yego. Cyarafunguwe. Gifungurwa gute? Numvise nyine babivugamo ngo nubanga gitifu ngo abigiyemo ngo yarafunguwe ngo bari hanze. Ubwo nyine ndibaza ko ataraza. Yarafunguwe. None yajya muri rwa rutoki rwa kuyarumanika. Ko namumanikira ibisiga bikamujya nanjye tanje ari igitoki cyanjye yatemwe. Ko tutamukira. Akubona yambasha njyewe. Inde. Njyewe buriya. Ndagatora mama ndo yambasha. Ariko mu gitifu aranakaze. Umenye ko mu gitifu buriya yari inshuti na Samusoni mbere. Hari inshuti. Rero ntabwo twabyemera yamurekuje. Buriya yamurekuje none ko rafungiye mu kagari. Ngo Samusoni ngo yari inshuti n'uriya mu gitifu. Ngo bari baziranye iyo mu gatenge. Nuce kuba bari inshuti nukuvuga yuko aguye kumurekura n'ibyaha irangigera yakoze. Ngo ujya kujura no ujya kujura umusubize. Kara kagari twagasenya rero ndagatora. We nande? Ugasenya we nande? Nje nawe. Kahori. Nje nawe dusenye kagari. Twagasenya da. Genda ugasenya bagushyiremo kugira ngo kuntu ngurindira imitungo none. Cyangwa undira imitungo. Ngurindira. Undi. Akomoza ntabwo twaje ku nshuti koko igihe cyose tubanye. Omura ondazi nkinyene. Ntabwo nzasubira kwa Samusoni ubu twarahwanye. Hari ibijyanye nawe uvugishije ukuri. Ako shisha. Ubundi watangiye kujya unyambarira inkweto ryari? Izi. Izi si inkweto wambaye ni izawe? Ana munganiza. Oya mbwira ibyo watangiye kujya njye nambaranaga nawe. Ana munganiza bote zaje. Nyine mbwira wanambaranaga nawe. Ndanye ndiba izi bote zaje gute? Nyine zaje gute? Si bote yaje we. Urandeba ikisese wowe wayambaye. Nanye bote yaje gute muze yaje gute? Ukambara imihini we. Kundi oya ariko kuramo. Nako wibuka urumva? Nako wibuka cyagiye tugiye kunywa ukuntu wavuze ngo nanye nizikiremo. Ukamana ikoti rya ngo ningene nambayemo nanjye. Imbe imeze nabi. None iryo koti riri he? Warinya tumaze guhuka uruhaga wababyatsi. Sa nako wibuka. Ibuka cyagiye ubonye wa mugore aje ugatufate ngo niri costume nijya ugatinya urizwe ngamo. Agataka yatangira gukoraho guke. Rero ugatumeza amafaranga mu 500. Ntago wibuka. Ako kira kigore mwana iciza mwa. Agikunda kira kigore. Kigore na ariko na uramuha ngo ni keza shana nawe ni mwiza. Ewe tata. Ngo nuko ngo mwakara kabari nawe shubona y'ikindi kigore. Ariko ntacyo nuko akunda inzoga. Tarekeza. Ura umugore udakunda inzoga. Afite ibintu by'amabuno ukuntu urumva? Ubye neza ukumva ni bombo sitike. Afite amanyashu ukuntu urumva? Ari amanyashu yakoze guca neza. Ewe tata uravate ewe tata dore ikigore. Ati vore bombo sitike. Rero kira kigore cyangwa je mu bwangu. Bica numva ibintu by'ibinyabwoya biri kuja biragirira biri kungoroka. Uri gukirigitwa. We ntabwo ubizi. Ngiye kumara mbona hirya nawe muri ka kabenzi wahasarishije. Ari ako kabenzi. Ari ako kabenzi buriya nari ndyoshe neza cyane. Iriya kariya kabenzi ni wari wakishyuye ndi kujya. Bigaragare ko wariraga ubuntu. Niyo mpamvu wari washaje wabaye nk'umunyegeri. Umva sha. Uri nabaye nk'umwana muto wari guteta. Ahubwo nawe ariko nabona komeza neza. Ariko rero buriya njyewe buriya numvaga ko ibintu biri mu buryo. Nari nanatwitwaje. Oya se. Ubwo nimba batatunyibye. Oya se. Buriya njyewe cya kigore ariko buriya nawe kanzegire ujya uratugendanaga. Sazara. Wowe waradutwaye se. Natwe twaje. Ngo we. Tubiri akanje nakabo. Nanjye nabuze ukuntu urumva uramukuba mukubita muri bombo stitch. Ndavuga ati none ngeze gutyo ugasanga ibintu biragize. Nabateka mbireke. Ntombereze. Ndisubirayo rero. None nukubita bombo stitch umuntu akazizegeza. Ariko uramugore nakunda inzoga. Abonye kundi yanywaga. Umugore kwera byari naguze cyane nyuma aricyo cayinyweye. Ahubwo se buriya kujya gucita te we. Reka buriya akaje ikigabo cikije ngo ni ikintu ngo ni igicamanza. Rero urabizi abadafi abafite imbwa bajyaga ibihiye. Bajyaga ibihiye. Ariko uriya mukobwa njye sinzi ukuntu yagiye. Ikigaragara cyo buriya yatashye yaruhaze. Abagabo bakinjira mu nzu imbwa zigasigara. Oya icyiza nuko kari akabara gakoramo n'ubundi ukunda kuza. Uriya mukobwa njye niyo mvuga. Akora mugore ikigaragara cyo ntakunda inzoga. Yarajyaga muri kari akabara. Reka tuzabapangire. Uriya mugore ze. Oya pangira umugore ayipangira umukobwa. Bose bazazane kubera bakoraga ahantu hamwe. Kuzi ko ufite igitanda kimwe se. Bazaza bate. Narutokira uhari sara munsi y'iwanyu. Uguzanye mu rutoki. Rutoki. Nje nawe. Nje nawe utiri mu rutoki. Rukavuga ngo muze mu rutoki niho twashize ubwina. Urakiranye tomati cyazamwa. Ni amafaranga icyo gihugu ushiraga ikofi. Oya nta mafaranga nayo. Buri uriya yanyikundiye cyane. Ahubwo se ndabona wamuhamagaye. Muri telefone ze? Aze se. Aze iki kigogira. Aze none anga wataze se. Araza tuzamuhamagara twahishije. Nyine nzamuhamagara nyine twataze. Ahubwo ejo no kujya gutema ibitoki. Turasanga kiriya kigo gikuru cya kitabimazemo kuvuga ngo bakirekuye. Oya ariko se yahita ajya mu rutoki akakanya bakongera bakamufunga twamufungisha. Ko namubaga wa mwana wamubaga se? Uriya n'ubu njyene n'ubu aje. Namubaga tagira ngo urangiye ngenderaga aho ngaho. Ibyo byose nabyitwaza. Utewe agaceka impamvu aramuka barateraga amahane uriya mugabo aje kuba. Namubaga da. Ubu se wabyibukaga? Byibagirwa gute? Ariko uzi ka hose uri nyamibwa we. Njyewe ahantu hose horaga ndi nduza ndi steady by. Ndi steady by. Muzagenda umuntu umugabo. Byose njye mbaraga nditeguye. Urumva? Burana kiriya kigore kiza kiriya kigabo kikareka nk'amasegonda ngabiri. Cyari gusanga bobo stick nayinjiyemo. Ngo waruhaze se. Bigeze hari inzoga ziravagamo umwaga amazi. Mwaga amazi? Ariko bigaragara ko nawe kari akabenzi utakishuye mwa. Kabenzi nakishyurana. Ariko nubwo tuganira umutima n'ubundi kuri kiriya gikobwa. Rero tugere dutahe tuve hano. Dutahe tuva aha ngaha. Tugere dutahe. Tugere tugende tudasa nka wagwana rwabimazemo ibitoki. Nta ruhambiriza. Ibaze we tata. Kandi nawe rero nisanga ari igitoki yaciyemo na kimwe. Nawe ntuzongere kungarukira iwanjye. Ariko se ntabwo twanywanye. Tufite ibitomati bibiri tugiye kuzanamo. Urumva? None icyiza ni uko uriya mukobwa nawe muzamuvugana. Ibaze. Ariko buriya ndakuntu twagira nkamanza ngakumvira kwa kiriya gikobwa. Ese njye navuze ngo ndakumvira. Ubu none urabona yakwemera? Uri umusaza. Wowe uzambereze nk'amahirwe nk'atatu. Ntacyo. Atatu se? Ziriya bombo stike mbe nazijogo ubona ziri kugenda gutya gutya Mombasa Nairobi no mu Rwanda noneho zikajya. None nawe uzagendera Mombasa Nairobi. Uri kugendera Mombasa mu Rwanda Nairobi zigakata no muri Tanzania. Kwibuka kuntu yakataga mu ngone gutya urumva? Ukamukataho. Nkamukataho nkamugenda inyuma. Akongera agakata indi ngone nkamukata. Abaye nyimbwire ko nahone gufasha. Warabaye nyimbwire ko hano. Ariko nawe warabaye ngimbe bafashe mu ruza muri gakoco. Gihore. Wari wicaye mu ngundi watuje. Dore umusa amagambo yabuze. Kira gifite amagambo acaye mu kanwa kigiragamo n'ugwembe. Uriya we. Uwe uramuzi uriya we. Kira kigore. Uyu uriya mukobwa nakubwira Anita. Nako ni keza. Keza. Natangiye kuvuga. Cyane ni keza nk'izina agera agatora mama. Ni keza nk'izina agera tugende. Uriya mukobwa ndanahuriye na cya gikobwa cyane muri cya Jesse. Wahurira hehe? Hehe. Hehe. Kumwe wagera yavutse ku ndaro undi akavuka ku ndunda ku ngurube. Igwa we. Tugende. Tugende. Muze. Gera tugende. Dore igitomati we. Nakibonye kiriya neza. Tugire tumupangire sha. Ibintu biguyemo. Agoko. Turanyura he? Kubagize umuntu ubona twaraye aha ngaha. Maye nka tata. Tugende. Tunyure he? Tunyure amahanga dukata tubirinduka. Hanga. Uyakata gutya tubiranduke tugende. Undi cyo utabona.